tugihagaze dusenge. Mana nziza, uyu ni umwanya mwiza wo kugushimira ko waturinze iki cyumweru cyose gitambutse, tukaba tugejeje uyu munsi turi mu nzu yawe. Ni byinshi twagiye duhura nabyo, ariko wabaye hafi yacu. Turakwinginze rero ko bw'uyu munsi twinjiyemo uyu mwanya tugiye kuganira ijambo ryawe, turaguhamagaye kugira ngo ubane natwe. Ijambo ryawe rigira icyo ritumarira mu bugingo bwacu, mu izina rya Yesu Kristo turakoze. Kambasabe muce bugufi. Haleluya, haleluya. Nishimiye kongera kubana namwe, maze igihe kinini cyane ntagira amahirwe nk'aya ngaya yo kuza guterana, ariko ndashimira Maurice n'abo bakorana, Pastor Maurice, ko banyemereye ko uyu munsi nza kuza kuganira namwe. Haleluya. Amazina kubatanzi, yitwa Mwizerwe Eric, umupastori kugeza iyi saha wa Paruwasi ya Kimironko. Hanyuma nkaba ndi umwe mu bapastori bakorera hano. Nijoro narayingizemo kantu k'uburwayi, kugeza mu gitondo ntameze neza, ariko ndashima Imana ko meze neza. Numvaga bigoye ko nasiwe uyu munsi, kandi numvaga nshaka kubana namwe. Maze igihe kinini numva mbakumbuye cyane cyane rwose, korali zacu ndazikunda, numvaga mbakumbuye kongera kubana namwe. Nagiye mbura kubera impamvu z'akazi, ariko hari n'igihe diyoseze igira ityo ikanyisubiza nkamarayo ikindi gihe, bigatuma Kimironko naboneka. Rero yaba ari njye yaba umuryango wanjye turabakunda. Numvaga uyu munsi Imana iri bunshoboze, kandi ndashima ko yanshoboje. Banyohereje intego y'uyu munsi, yavugaga ko gukomera ku Mana kugeza iguhaye umugisha. Haleluya. Gukomera ku Mana kugeza iguhaye umugisha. Ngira ngo nta muntu utakwifuza umugisha. Kansabe twifurizanye umugisha w'Imana. Reba mugenzi wawe mwifuriza umugisha w'Imana. Uyu munsi w'umunsi w'umugisha, umunsi w'igitangaza kuri twebwe. Reka munyemerere nsome ku gice twasomye uyu munsi. Igice cya mbere twasomewe kiri mu gitabo cya mbere cya Mose cyitwa Itangiriro. Ndasoma ahantu badusomeye uyu munsi, ibice ni 32, hanyuma ndasoma 22 nk'uko badusomeye kugera kuri 31. Igice cya 32 ndahera ku murongo badusomeye 22 ngeze kuri 31. Ariko reka njye mpere kuri 23. Yakobo akirana na marayika w'Imana. Abyuka muri iryo joro, ajyana n'abagore be bombi n'inshoreke ze n'abana be uko ari 11. Yambuka icyambu cya Yoboki, arabajyana abambutsa uwo mugezi, bambuka n'ibyo bari bafite byose. Yakobo asigarayo wenyine. Aza umugabo aramukiranya, bageze mu museke, abonye yuko atamutsinze, akora ku mutsi wo kunyonga y'itako rye. Umutsi wo kunyonga y'itako rye rya Yakobo urareguka bagikirana. Uwo mugabo aramubwira ati, ndekura, kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati, sinkurekura utampaye umugisha. Aramubaza ati, witwa nde? Aramusubiza ati, ndi Yakobo. Aramubwira ati, ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isirayeli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Yakobo aramubwira ati, ndakwinginze mbwira izina ryawe. Aramubwira ati, niki gitumye umbaza izina ryanjye? Amuherayo umugisha. Yakobo yitaho hantu Penuweli, ati, ndebesheje Imana amaso yanjye sinapfa. Mwakire neza ijambo ry'Imana.
nabonye Rukundo ntabwo namuherukaga, Imana imuhe umugisha. Muraho neza. Impamvu ari we mvuze, kera niga muri primaire nko mu mwaka wa 4, naritondaga ariko atari ubushake. Ntabwo nitondaga ku bushake, ari ndi munini. Murabizi abana bo muri primaire iyo uri agahungu n'abakobwa urabanesha, ariko nge baraneshaga bose. N'abakobwa barankubitaga, bigatuma rero nitonda kugira ngo hatagira umuntu nkubita. Urumva rero nta bushake nari mbifitemo, kuko iyo nza kuba nkoresha izo ngufu nari mfite. Nari ndi munini, ndi umusore, nta kibazo, ariko ako kadefo nari ngafite kugera nko mu mwaka wa 4. Mpamvu nabuze Rukundo nuko nzi ko ari muri generation yanjye. Muri iyo myaka muri primaire ntago twambaraga inkweto, ntago byari byemewe, uko tutari tuzifite, ariko ntago byari byemewe. Hari abantu batambaye inkweto nkangera, abantu twigize muri icyo, abantu bize makorine bose ntago bambaye inkweto, ndabizi. Icyo gihe ntago byari byemewe mu ishuri yuko tujya kwiga twambaye inkweto. Kubera rero nakwa kwitonda kwanjye na za ngufu nkeya nari nifitiye, nza kujyana inkweto za mukuru wanjye kwiga bitemewe. Ngeze hafi y'ishuri nzihisha mu gihuru kugira ngo mwarimu atankubita. Nyuma nsubiye nsanga umushumba yazibye, nimugoroba dutashye nsanga bazitwaye. Kandi mukuru wanjye yagiraga amahane, urumva narindi n'umunyabwoba, numva arampitana. Ariko ndebye hafi mbona umushumba arazambaye, ndavuga ntago uri bunshike. Twarwanye nanjye nk'uyu mugabo, barayimpaye ndayisoma. Twarwanye inkundura kuko nta ngufu nari mfite, ariko nta option nari mfite. Option yari hari yonyine ni yuko ntahana inkweto z'abandi. Ubwo rero nagombaga byanga bikunda kurwana nkagira icyo ntahana. Hari igihe rero ujya mu rugamba ari uko byagushobeye, hari igihe urwana ariko umushumba yahuye n'ibibazo bikomeye kuko naramunesheje. Umushumba yamunesheje, inkweto ndazitwara, ariko ikibazo cyakurikiyeho ni kimwe. Umuntu wese wandeshaga mu ishuri nagiye kurwana nawe kugira ngo numve ko za ngufu nzifite. Ikibazo cyari gikomeye nuko nta mwarimu wari kubyemera kuko bari bazi ko abantu bose bankubita. Rero hari igihe ushoza intambara, ariko kubera ko wabuze uko bigenza atari uko ufite ubundi buryo. Uyu mugabo Yakobo ndashaka kugira ngo abari we nigarukiraho ibyaro, kugira ngo mbabwire ngo hari igihe umuntu yinjira mu ntambara byakomeye. Uyu mugabo Yakobo ndamuvugaho ibintu bitari byinshi, nta nubwo ndi bujye hanze y'iki gice. Umuryango Yakobo avukamo, Yakobo icya mbere cyo ni umwuzukuru wa Aburahamu na Sara, akaba umuhungu wa Isaka. Yari umuhungu wa Isaka na Rebeka. Akaba afite impanga ye, murabizi Esawu nanze kujya muri Bibiliya, yari afite impanga ye Esawu, ariko akaba ari we mutoya, Esawu ari we wavutse mbere. Ntabwo ndi bujye muri Bibiliya cyane, ndashaka kugira ngo tuganire kuri uyu mugabo gusa. Ariko uyu muryango avukamo ari umuryango wifitiye akabazo, ari umuryango ufitemo akantu k'uburiganya, ariko Imana ikawukunda. Ufitemo akantu ko kubeshya, ariko Imana ntiwuveho. Nimushaka muhere kuri sekuru Aburahamu. Aburahamu, uyu mugabo Aburahamu, ngira ngo ntabwo ndi bubivugaho cyane, ariko murabizi ko bajyaga bavuga muri Bibiliya ngo umugore we Sara yari umugore mwiza w'igitangaza. Ariko ngo igihe yahungaga, aho yahungiye yagizeyo ubwoba, atangira kumwita mushiki we. Ati rero tubyumvikane rwose, uri umugore wanjye, ariko singiye kuzagwa aha hantu batazakunsindaho, tujye tubwira abantu kuri mushiki wanjye. Akantu k'uburiganya kari karimo rwose, ntabwo ntawareka kukavugaho. Ibyo ngibyo tubyihorere, jya kwa se. Nushaka ujye kwa se Isaka. Ise nta kimana itari yaramukoreye, yari yaramuhaye umugisha, ariko ngo kubw'umuhigo w'umuhungu we afata icyemezo cyo kugurana umugisha we inyama. Umuhigo
abwira umuhungu we Esawu, aramubwira ati genda ujye mu ishyamba umpigire umuhigo mwiza, zuntekera ibiryo biryoshye kandi byiza, hanyuma nanjye ndaguha umugisha. Nubwo bawumuriganije atari we yawuhaye, ariko ibyo ari byo byose ntabwo nimutekereze yari afite ubushobozi bwo kuba yawumuha adasabye ibiryo. Ariko gufata umugisha Imana yaguhaye ukawugurana inyama, ibiryo, harimo akantu kadasobanutse. Dushaka tuve kwa se tugende tujye kwa mukuru we Esawu. Esawu ngo yari umuhigi, undi akihingira, byari ibintu bisanzwe, ariko ngo aza guhigura ashonje cyane. Basanga Yakobo ngo yatetse ibishyimbo bimeze neza n'umuceri, aje arambwira ati ariko byaba byiza umpaye kuri ibyo biryo byawe. Yakobo ashobora kuba yari umuntu ukunda kuguza, aramubwira ati kugira ngo nguhe ibi biryo natetse bitukura gutya, kereka no mu butware bwawe, kuko icyo gihe niwe wari ufite ubutware. Hanyuma aravuga ati ibyo bintu by'ubutware se jyewe aho kugira ngo nicwe n'inzara bitware unyihere ubugari n'ibishyimbo. Agurana ubutware, ubugari n'ibishyimbo. Genda ujye kwa mama we, mama we Yakobo. Mama we Yakobo ari nawe wa Esawu, ngo yumva se arimo kuzumubwira umwana we, ababyeyi nimujya mukunda abana mujye mubakunda kimwe. Ubundi ubyara abana babiri, umugabo agakunda umwe, umugore agakunda undi gute? Ntabwo byumvikana. Ariko ngo yumva se arimo kubwira Esawu, aramubwira ati genda umpigire inyama uze nguhe umugisha. Yihererana Yakobo, aramubwira ati ariko numvise so agiye gutanga umugisha. Bino nkwereke trick dukora, bino nkwereke agakino dukina, so ntabwo akibona. Kugeza igihe amubagiye, arabitegura byose, amubagira ihene, amushyiraho ubwoya, ayo manyanga yose ntabwo yarakwiye kuyakora, kugira ngo bibe umugisha, yibire umuhungu w'umugisha, amwibe kandi yibe umuhungu we nanone. Utwo tuntu ntabwo twari dusohoye. Nushaka rero ugere kuri uyu mugabo nari ndimo kwivugira, uyu nguyu witwa Yakobo. Yakobo ntabwo yarakwiye kujya muri urwo rugamba rwo kwiba umugisha, ariko yakoze uko ashoboye kose kugira ngo yibe umugisha wa mukuru we ari we mpanga ye yamubanjije kuvuka, abifatanije na nyina we Rebeka. Ariko ingaruka nawe zamubaye, kuko nyirarume Labani igihe nyina yamubwiraga ko agomba guhunga kuko byanga bikunda mukuru azamwica kubera ko yamwibiye umugisha, yagiye kwa Labani. Ntabwo nabuze ko ntari bujye muri Bibiliya cyane. Yagiye kwa Labani, ari we musaza wa nyina, akaba nyirarume. Nawe yaramuriganije, musaza wa nyina yaramuriganije, aramubwira ati ko nakunze umukobwa wawe Rasheli, nakora iki kugira ngo umuntu aramubwira ati uzamutende, uzamukorere imyaka 7. Imyaka 7 ishize mu muhareya, nabo baramuriganije, ntabwo yamuhaye we yakoreye. Bituma yongera gukora indi myaka 7 kugira ngo akorere uwo yashakaga. Wari umuryango rero, wari umuryango wagiye ubamwo utwo tuntu, wari umuryango wagiye ubamo ubwo buriganya. Tekereza ko waduha Kimironko kuba ari twe tumucira urubanza, tukavuga ngo uyu muryango ukwiye umugisha. Hari indi miryango myiza yari itunganye, ariko icyo nashaka kubibuka cyatumye mvuga ibi byose, iyi Mana dukorera, iyi Mana twamenye, iyi Mana tutavaho, iyi Mana tuzinduka abandi bakiryamye tukaza tukicara ahangaha, ntabwo kugira ngo iguhe umugisha w'umuryango uturukamo. Haleluya. Ntabwo kugira ngo igire icyo gukorera iguhe umugisha ireba ubwoko uvamo, ntabwo ireba amateka twanyuzemo. Ari ibyo kugera mu ijuru byazagorana no kubona umugisha. Ni Imana ivubira imvura ababi n'abeza. Haleluya. Ni Imana itajya muri ayo kera nari mfite nyogokuru yarankundaga cyane, akajya ambwira ngo njye nzinduka nsenga Imana batarayibwira amatiku. Mwana wanjye cyo uzinduka mu gitondo kare cyane
uyibwire batarayibwira amatiku. Yakundaga amasengesho ya mu gitondo. N'Imana itajya muri ayo ngaya yose twahoze tuvuga, n'Imana itareba uko yakuze ibyo byose bakoze, n'Imana y'inyembabazi, n'Imana idukunda, n'Imana itareba ko tuva mu miryango ikennye, n'Imana itareba ko duturuka mu miryango y'abayikoreye, b'abapasitori, ba Maurice, ba Sekuruzana, ba Sogokoro. N'Imana ireba umuntu ku giti cye, n'Imana ikora igatanga umugisha ku gihe cyayo. Ibindi bitabo hari icyo bivuga, hari ikintu ibindi bitabo bigenda bivuga kuri uyu mugabo Yakobo. Bivuga ko Yakobo yakiranije Imana kugira ngo ayisabe umugisha kubera ikibazo gikomeye yari afite. Yari afite ikibazo, marayika ngo yari yamubonekeye amubwira yuko agomba gusubira mu gihugu cye, ariko yari afite ikibazo cy'ukuntu azongera kurebana na mukuru we. Yari afite ikibazo cy'ukuntu azongera kwicara hano. Rero ngafata Imana yayibwiraga ati, uzi amasezerano n'ibindi byose wambwiye, uzi ibyo wansezeranije, ayikorera urutonde rwose. Yari afite amasezerano, ndagira ngo turahasoma mu kanya. Ntabwo ari bwo bwa mbere yari asabye amasezerano, ntabwo ari bwo bwa mbere yari abonye umugisha. Yari afite urutonde rw'ibintu byose yibukije Imana, amaze kumenya ko ari yakirana nayo, ariko ngo Imana iramubwira ngo ndekura ngende. Ibindi bitabo bivuga yuko yamubwiraga ngo ngiye nkora ibintu ku gihe cyabyo kandi uko mbona bigukwiriye. Haleluya. Hanyuma iramubwira ngo icyo mbona gikwiriye muri ibyo byose nuko guhindurira izina. Haleluya. Icyo mbona gikwiye muri ibyo byose wasabye nuko naguhindurira izina. Ntabwo yamboje. Uze muratekereza ko Imana itari izi Yakobo kugera aho imubaza ngo witwa nde? Ashwe. Ariko ngo Yakobo nubwo bavuga ngo bakoze ku mutsi itako hanyuma ngo itako rirakuka, ntabwo yigeze ari kuri Imana. Haleluya. Yabwiye ati ntuncike utampaye umugisha, ko yarazi imigisha y'Imana. Reka mbasabe dusome mu Itangiriro igice cya 28 umurongo wa 10. Igice cya 28 duhere ku murongo wa 10, nidushaka tugere kuri 22 nta kibazo. Duhere ku murongo. Ndashaka kubereka ko Yakobo ntabwo bwari ubwa mbere yaraganiriye n'Imana, nta nubwo bwari ubwa mbere yarahuye nayo, ndetse yari afite n'amasezerano yahanye n'Imana. Imana ibonekera Yakobo mu nzozi. Yakobo ava i Berisheba agenda yerekera i Harani, agera ahantu araharara buracya kuko izuba ryari rirenze. Yenda ibuye, mu mabuye yaho araryisegura, aryama arasinzira, ararota. Abana urwego rushinze hasi rukageza umutwe mu ijuru, abamarayika b'Imana baruzamukiraho bakarumanukiraho, kandi Uwiteka yarahagaze hejuru yarwo. Aramubwira ati, ndi Uwiteka Imana ya sogokuru Aburahamu, Imana ya Isaka. Iki gihugu uryamyemo nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe. Urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungugu wo hasi, uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba, n'ikasikasi n'ikusikusi. Kandi muri wowe no mu rubyaro rwawe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Dore ndi kumwe nawe, nzakurinda aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Yakobo arakanguka aravuga ati, nukuri Uwiteka ari ahantu, nanjye nari ntabizi. Aratinyuka aravuga ati, erega aha hantu hateye ubwoba, aha hantu nta kindi, ni inzu y'Imana, aha niho rembo ry'ijuru. Yakobo azinduka kare, yenda ibuye yiseguye, ararishinga ngo ribe inkingi, arasukaho amavuta ya elayo, aho hantu ahita Beteli. Ariko mbere uwo mudugudu witwaga Ruzi. Yakobo
ahiga umuhigo ati Imana nibana nanjye ikandindira muri uru rugendo ngenda, ikajya ibyo kurya n'ibyo kwambara, nkazagaruka kwa data amahoro, Uwiteka azaba Imana yanjye. Haleluya. N'iribuye nshinze nk'inkingi izaba inzu y'Imana, kandi ku byo azajya ampa byose sinzabura kuguha kimwe mu icumi. Haleluya. Nta kindi kugira ngo duhabwe umugisha bisaba. Ntago bisaba amateka meza, ntago bisaba umugisha mwinshi, ntago bisaba kuba sogokuru yarahawe umugisha, kubona abandi muvukana barahawe umugisha. Bisaba ikintu kimwe gusa, guca bugufi ku Mana kandi ukagira intego. Bisaba ko plani zawe zose, muri gahunda zawe, muri plan ukora zose, uplaninga ushyize mu Imana. Naho plani zawe wenyine ntacyo zakugezaho. Urebye Yakobo uyu nguyu tuvuga, ukareba ibyagiye biba mbere yaho, ukareba uko byagiye bigenda, usanga Yakobo atarakwiye guhabwa umugisha. Ariko siko Imana ibibona. Imana ijye iduha umugisha, ariko icyo nashaka kusorezaho ni iki ngiki, nuko dukeneye kuba hafi y'Imana, nuko dukeneye kubana nayo, nuko dukeneye plani zacu kuzikora irimo aho hagati. Ntiturekure Imana itaduhaye umugisha, ntitujye kure yayo. Yakobo ahangaha yamusanze, murabizi yabanje ko Bibiliya yatubwiye ko yabanje kohereza abana. Namwe nimutekereze guhungana abana 11 n'abagore 4. Yari afite abagore 2, hanyuma akagira n'inshoreke 2. Ubwo bari abagore 4. Guhungana nabo ufite ibibazo ntago byari byoroshye, kugira ngo rero abohereze asigare wenyine, asigarene n'Imana baganije. Kuganira n'Imana ni byiza. Hari ikintu dukeneye, ni kimwe gusa, ko Imana yaduhindurira amazina. Hari amazina menshi cyane batwita. Dukeneye ko Imana yahindura ikayaduheramo umugisha. Dukeneye umugisha w'Imana yuko yaduhindurira izina tukareka kwitwa abashomeri. Haleluya. Ntabwo amazina arariya gusa. Hari umuvandimwe ngo wagiye muri misiyo, agarutse asanga abari amezi yabanye n'umudamu, asanga ibyo ari byo byose umudamu bashobora kuba baramubyariye. Yabara agasanga amezi ntibihura neza, hanyuma ngo umudamu amusabye kwita umwana ngo aramwita ngo barusigayeho. Namwe nimwumva iryo zina, barusigayeho. Hanyuma umudamu bageze igihe nawe ngo nayita umwana we ngo bajyagahe. Ubwo rero urumva hari amazina abantu batwita dukwiye gusa. Ntabwo mvuga amazina y'umubiri twitwa, simvuga Mwizerwa, simvuga Maurice. Hari amazina abandi batwita bitewe naho turi. Hari abatwita ingumba. Dukeneye Imana yuko iduhindurira ayo mazina. Hari abatwita ko twagumiye, dukeneye ko Imana idukuriraho iryo zina ikaduha izina rishyashya. Haleluya. Yakobo yari afite izina rifite ibisobanuro bidasobanutse, ariko Imana isanga icyo akeneye ari ukubanza guhindura iryo zina. Hari amazina dukeneye yuko Imana iduhindurira ikaduha umugisha muri byinshi. Hari amazina batwita y'uburushyi, dukeneye guhindurirwa amazina ntidukomeze kuba indushyi. Ariko ngo ibyo byose birasaba kuguma ku Mana, ntituyiveho kugira ngo iduhe umugisha. Hari abantu bashaka guha plani zabo Imana, akabwira ndashaka Imana kuzankorera agakora ikirisite kirekire. Ntabwo ariko Imana ikora. Irebamwe ibigukwiriye ikaba ari ibyiguha kandi ku gihe cyabyo. Ntabwo iyo liste wayihaye. Noneho rero iyo yahaye liste Imana ntibikore, nibyo bumva ngo Imana ngo yakoze ku mutsi, ariko ntabwo yigeze ayirekora. Hari igihe rero Imana igeraho ngaho ukagira ngo yakwirengagije ikabyihorera. Ibi liste wayihaye nuko yifite urutonde rwayo ibyo ishaka kugukorera, kandi mu gihe hari n'abandi twifuza yuko ibyo bintu byakwihuta twayaye kugira ngo bihite bitugeraho, umugisha uhite utugeraho. Umugisha w'Imana iwutanga mu gihe cyayo, apana mu gihe cyacu. Rero
nagira ngo nsoza sabe niba hari umuntu ukeneye kugira ngo dusengane dusaba umugisha w'Imana ajyejuru, niba hari umuntu ukeneye yuko Imana yaduhindurira amazina ikamwita izina rishyashya ajyejuru, dufatanye gusenga, hanyuma nsabe Reverend Maurice adushyira imbere y'Imana dusoze kandi Imana ibahe umugisha. Niba hari umuntu ukeneye ko twasengana dusaba umugisha, niba hari umuntu wumva akeneye guhindurirwa izina rishyashya akitwa irindi zina, reka mbasabe tujye ejuru dufatanye Reverend Maurice adusengere. Yesu abahe umugisha. Murakoze cyane.